twongiye kubashimira tunabasuhuza abakunzi ba Living TV 250. Uyu munsi twabazaniye abantu babiri ni ibihangange muri iyi minsi amaze kwibihangange. Tubafitiye umwe ni Amin, musa naho mumaze kumumenyeraho ko hari interview twakoranye n'umwana ufite talent mu gukina movie n'ibindi byinshi. Hariho abantu benshi bamubona akabona hari byinshi yamubyazamo. Uyu munsi twamubazaniye tubazanira n'umustar n'umubonsa, benshi baramuzi bigeze kumumenya bavuga ngo yateruye yago ariko yamwita mwiza cyane nawe muramubona. Mwiza cyane. Kubera iki kugira ngo abana bakizamuka bisange muri industry ya movie, kubera iki bikigoranye, ni ikibazo gikomeye cyane? Impamvu njyewe mbona ntabwo babishyiramo imbaraga. Rimwe na rimwe ugasanga n'urubyiruko rumwe rubizamo rushaka kuba abastari, ntabwo babizamo ari uko babikunze. Kandi ntabwo ushobora gukora ikintu udakunda ngo bishoboke, ngo bigukundire. Ikintu cyose wumva ko ushobora kugikora kugira ngo ube umustar urye abana bo wakisha. Amin, aza icyo kintu babashinja cyo kurya abana kugira ngo mwisange mujye muri industry ya movie, nibyo koko? Njyewe abantu bari gukurikira ikiganiro bihangane batubwiye dushyiremo metero. Ikintu ngiye ndi kuvuga nago kubyerekeye ngo kurya abana n'ahantu bihure no kuba umustar. Ikintu cyose biterwa nawe, the way you feel, cyangwa ukuntu ushaka ikintu, cyangwa na purpose ufite, sibyo? Ubundi Mandela yigeze kuvuga ngo a winner is a dreamer who never give up. Umuntu umunyetsinze cyangwa umuntu utsinda ni umuntu utayuva ku kintu, sibyo? Urumva we niba ushaka kuba umuntu ukina nka filme, sibyo? Iyo uzanyemo ikintu cyo kugira ujye kontreta n'ibintu by'abakobwa cyangwa ibiki, icyo gihe ntabwo uba ukiri wa muntu, uba ubaye abantu babiri, sibyo? So njyewe kuri icyo ngicyo ntabwo numvikana na mwiza cyane. Gusa icyo navuga, urubyiruko rukizamuka ikintu babura ni support. Babura abantu babafata bakabaha support yo kugira bagaragare, sibyo? Kuko impano zirahari byiza cyane, nawe arabizi. Ariko ugasanga kugira ubuntu umuntu bugufate akaguteza imbere, nicyo kibazo kiba gihari. Ngiye ku giti cyanjye nuko nguko mbitekereza. Ariko mwiza cyane. Icyo kintu mwari mushinjije abana bakizamuka ngo babumva abastari kugira barya abana, ahubwo contrary babishinja abantu b'abastari muri movie, cyangwa se abantu ba-actinga movie, abantu bagatanze inzira y'abo bana bakizamuka ngo bisange muri industry. Basanga ahubwo mwebwe muyimazemo igihe, mwebwe muba mushaka ngo kubamerera nabi mubarya. Okay, nabyo sinabihakana. Hari igihe nk'umuntu nk'umukobwa ashobora kuza nawe avuga ati ndamuha icyo ashaka cyose kugira ngo amfashe nyine filime, sibyo? Nimba nanjye mfite filime ngiye gusohora, urumva nkamuhamagara nkamubwira mfite filime nshaka gukoreshamo, byanga byakunda umukobwa ikintu cyose mubwiye aragikora. Ikintu cya mbere, wa mukobwa we banza bihagarareho. Icyo ndavuga ku bakobwa kenshi, ikintu cya mbere wa mukobwa we banza bihagarareho. Kumvikana na mine, iyo niyo ya ruswa navugaga. Urumva hari ikiganiro cya mbere nigeze kubivugamo. Ntabwo kuba umuntu aje kugira umufashe atere imbere, kugira umusabe ko muryamana bishobora probably kuhita bimuzamura, ahubwo njye numva ko narabivuze, numva noze gukina abagore batwaka ruswa y'igitsina twebwe. Hari umugore wakwatse ruswa y'igitsina? Barahari cyane bayibwe. Ibyo ngibyo bitewe n'ikintu ushaka ukamubwira se muri inshuti, cyangwa se ukagana n'umukobwa w'inshuti yawe cyangwa umusore w'inshuti yawe akamubwira ati nabuzana nkuna amafaranga, akabwira ati nzi umuntu wagufashe nzaguhuza nawe. Ugasanga aguhuje n'umugore, wa mugore nyine kugira ngo aguhaye amafaranga kuko nawe hari icyo ugomba kumukorera. Oya, niba mbyumva neza bivuze ko mwiza cyane hari ikintu yigeze akorera uwo mugore kugira ngo yisange muri industry ya film. Aya, urumva nago nose mwiza cyane kankubaze. Ubu ngubu ibyo byose mwiza cyane si ni bonso, sibyo? Ni bonso akanaba anakina filme, sibyo? None se ibyo bintu bibiri hari kimwe wagiyemo ubanje kuryamana n'umugore kugibije muri ibyo bintu bibiri? Ana nko mu kazi nkora bikunda kubaho cyane ko n'umuntu ashobora kugukodesha, sibyo? Ashobora kuguha ikiraka dagitari
ari yo kugira ngo muryamane gusa kandi nge ndashaka kujya Zanzibar ndashaka ko tujyana nzaba mfite amafaranga menshi sinshaka ko bazayanyiba bikaba ngombwa ko mujyane kandi yo mugiye kujyana murara yo mugira ute mu muri birangira nubundi ashobora kugushyira mu gishuko ariko ubundi mwiza cyane wa mugani ko muri na maboga ari isoma mu mwara giteruye mwara ari igihagije wa mugani ubundi biraborohera cyane kugira abantu babifuza mu bave mu nzara byoroshye ah nago biba byoroshye ariko ikintu cy'ambere no kwihagararaho ukihagaciro kugura uramusti haya agaciro amuntu wakago ejo amabonse gato tubiretse gatoya tugaruke kuri industry ya movie aba bana bakizamuka ndakeka Amin talent ye wabonye interview bona talent ya Amin umva nyine nawe irakwattractions kubera icyo aba bose babo cyangwa se abo mwigeze gukina na film kuki bo batabibona ngo babe babifata nk'uko we wabifashe warabibonye urabikunda uyu munsi uravuze ati hari ikintu ushobora kongera muri icyo kiganiro cyanyu mwagiranye hari ibyo ntemeranya nawe ariko hari ibyo wigeze wemeranya nawe kubera ikintu aba bose babo batabibona nkawe ngo byibuze bagiri watash yo kuza bagira ikintu babivuga nde ikintu navuga nge nka boss wanje labizikari umuntu ukunda talent umuntu ukunda abantu bafite talent ajyo nabona ko hari n'igiye ajya akora ajya anafasha abantu sibyo akavuga ati nge mfite amarushanwa y'abana bazi kuririmba batuje bagiye gutangira kurushanwa urabona nka mbanda mbanda yaje bamufashe kubera amarushanwa yatsinze urana nyine kira ni ikintu kiza yakoze nago navuga ngo boss wanjye ngo nagasikureba tala naga ajya bibona nkuko mbibona nawe abibona nkuko mbibona kuko harabazamura sibyo nge reka mwiza cyane mufashe buriya ni igihe cyo umuntu kiba kitaragera mbere nabona bose bafite tala naga ariko tarazi batunga sibyo hari umuntu uva muri tala kubera ko nyine yararambiwe hari ijambo nakubwiye ngo umandira yavuze sibyo hari abantu bava muri tara kubera ko icyo kintu bamaze kubona ko barambiwe sibyo ubundi ibintu nk'ibi by'amatalent bisaba passion bisaba kubikunda bikanasaba no guhozaho sibyo mani badrama nge mfite nimero zo ariko sinamuhamagara kubera icyo utamuhamagara none se reka mbanze nkubwire sibyo wowe ubwe yarivugiye ati umwana wese wumva afite tara sibyo vayo kuri biro nge ntago badrama azaza ngagusanga iwawe Oh man, Badrama, come on, take this guy. He's very talented here. Oh yeah, now Badrama Zanga, I remember my interview with you, Kora, Sibjo. Gaguha Magari. Could you say what would name Bow Vavikuri move to Muhate? Could you tell me Harani? You give a Shakuji Mustard, Sibjo, Candy Chitaraja. I mean, could you tell Jacuribira Badrama? Badrama, half talent. Agukore Shaka, no, I won't move to your talent. Query, I mean. Okay. Thank you so much. Njye ibintu byanjye nkunda kubipanga. Mu mine gite by the way mu mine gite kizo kiza Badrama ni umuntu ukomeye. So I will try my best. Nkore nk'uko ngumbye ariko nge numvaga nzajya kuri Badrama byibura maze kugira ikintu maze kwactinga kuko nawe ari gukina film nziza ifite n'amashusho meza. So nge numvaga filme ya mbere nzakinamo ari cyo kintu nzagenda mbanza ndimo ndarata. No, ariko Amin mugihe utarabone mahirwe you have talent ugomba kugenda ukamwereka your talent akayumva akagufasha genda byumva nandi byanze yuko Badrama natamwegera ngo tuvugane ariko akakanya ku kiti cyanjye ni nge wiyizi I'm limit myself kubera ko hari urwego nshaka kugera ukugira negere Badrama sinzi ko mwiza cyane tubyumva kimwe sibyo mwiza cyane nago Badrama nahita mwegera wa mungane umubwire ngo nakoze interview mwizi kuko muri interview araho mwatubwiye ngo kore kiniye lord ariko nge ndabizi neza ko mwiza cyane bakubwiye ngo itukina lord akakanye bishobora kumugora ariko buretse gatoya tutaragera kure mwiza cyane hawe ko wabonye Amin ukabona hari talent afite runaka hawe nk'umuntu w'umustar uri hafi ya Badrama kubera iki nka nk'umuntu uri muri team ye cyutamwa bugufi ngo umubwire ngo hari umwana nabonye ufite talent runaka aho mwebwe se cya kibazo umugira mukavuga ati aba bana afite talent ni baramuka baje tuzabura umugati oya naga ariko bimeze ngiye byananchimisha aho igihugu cyose baje byanchimisha cyane kuko kamurakazi ntago naburakazi kandi bami ni bari kuvuka ndi bouncer nyina filime Bamini bari kuvuka sibyo? Guys, ubu ngubu muri iminsi nk'akazi gafite kagezweho no gukina film. Ubu bounce ubu turi muri corona, covid by the way, kazi kanyu ubu kameze na
muri iminsi ko akazi gagezweho nako gukina filime uko abantu baba bari mu ngo n'ibiki mwanya baba babonye bareba kuri amafilime icyo nicyo cyiza bose nibaze ahubwo abanyarwanda nago bino bafite byo kureba bakina ibintu byinshi cyane byinshi ko mwiza cyane we ntabwo bafite kuko mwaza ngo mu mutume imigati yabibura kamwe n'uri kwitiranya ibintu erega niyo isi niyo twese twaba abastar twafashanye none se ufite YouTube channel nanye mfite YouTube channel namwiza cyane afite YouTube channel twahana ma subscribe then we share subscribe kwa ko YouTube channel buri igira amafaranga kobera subscribe view something sibyo twese niyo twaba tubifite tugakundana ibintu byagenda neza sibyo kuba hazamuka umuntu mushyashya mena ashobora kuzamuka maybe at the end of time akabari buzafasha undi sibyo uyu ngo yashobora kunzamura nange nkazazamura umwana we cyangwa se nawe akabari igiye za floating down ngiye nka muzamura sibyo ya nacyo ngiye kuri cyo nyicyo nacyo binwaye kabisa mwiza cyane amen wabonye ko afite impano amen impano yurayizi ntabwo ari ngombwa ngo ayitwerekaga kandi ariko sibyo ko bitana munanira ariko ngerekana ibariza mwiza cyane sibyo urabona ngo ubu ngiye ninge muntu following abantu benshi kurusha abamfollowing usko mwiza cyane Instagram following n'abantu bangaye following wa y'abantu bakurikirana abantu bangurikirana ni 108 n'ijana na 100 umva ari mu 108 kuzamuka ngiye ndibura cyari muri ni 200 No, abo 200 urumva n'icyuti tuziranye nazo zirenga 200 urumva nambo nduzuza n'umubare w'icyuti zanjye none ngiye ngata following abantu 300 numva icyo kintu ngiye nago nibaza ko mane babona bo bastari babiyemera byatari ngubwo mwizo cyane batari ibanga ubundi following abantu bangayo following abantu 3000 arimo bastari bagerageza kamema oya ngombe bitatu byarenze umubare w'inshuti harimo nabantu benshi mandi bamwiza cyane babiyemera reka nkwereke ubu mwiza cyane ashobora ku mashoning uzwi ngo ashobora kunzamura ngo bumbe star imana ariko mwiza cyane wacye tugakora aka gatrick wafashije uyu muhungu uyu muhungu wa muremeye wamugejeje kuri badlam aka kanya wageze nk'akantu ubwira badlam on live in living tv no nje nanga ringombwa kumubwira we yari ivugiye ngo muze sibyo abana b'iki giye rero waze abayumva ashaka kuba star sibyo ashaka gukina film sibyo azicara mu rugo se bimwisangire by the way wambaye neza merci katurangize azicara mu rugo byizane azicara mu rugo se badrama tekereze ngo amini uza abantu bari muri iki gihugu kuno bangana azajya kugutekereza se kuki se wowe nimba yaravuze ati umuntu wese umwana wese wumva ufite tara nase kuri demeni turabakira atubwira tumufashe sibyo amini wowe uzajya kuvuga ngo hari icyo uzabanza gukora uzagikora ryari uzagikora gute kandi nayo iyo gahunda utarayigira fata amafaranga ugende hariya kuri demene hariya kicukiro ugereye wabwiye ati ninjiye kureba bad drama no niba numubona umubwiye ati waravuze ngo umwana ufite taranga azaza kureba narinje ya njye nabashimye ariko mwamaye igitekerezo